90 numunane n'ibice 7 isi bo FM ikiganiro ni Love and Life nko maze kubimenyera ndetse maze no kubyumva tubiseguraho ko dutangiye dutinze ariko kubwe impamvu zagiye zitungurana ariko ndahabaye ikiganiro kirahari ndabizi neza ko mwari mutegereje muri benshi ndabizi neza ko mwifuza ko tuganira byinshi bijyanye n'urukundo ndetse n'ubuzima aka kanya rero ndi muri studio uyu munsi Grant yagize ikibazo cy'uburwayi ndetse n'umutumirwa wacu afite yagize imbogamizi zituma atari kuboneka ariko igihe ari buzire cyose turamubugezaho rero ni ikiganiro Love and Life nko maze kubimenyera ikiganiro gifasha urubyiruko ndetse n'abakundana n'abashakanye kugira ngo twungurane inama ndetse tugire icyo tuganira ku byerekeye n'ubuzima ni ikiganiro gifite imisiyo cyangwa se gifite intumbero yuko cyafasha urubyiruko kugira ubuzima bufite intego cyangwa se gufasha abantu gusobanukirwa neza uburyo bwo kubaho ndetse n'uburyo umuntu yinjira mu rukundo ikiba gisabwa ikiri ngombwa ndetse n'icyo dukwiye kuba tumenya kugira ngo buri muntu urukundo arimo cyangwa se ubuzima bamo bube bwaba ari ubuzima navuga ngo buryoshye cyangwa se bufite icyo busobanuye ni ikiganiro rero kucyumva haba harimo inama nyinshi haba harimo abatumirwa batandukanye haba harimo inzobere mu bintu bitandukanye ndetse natwe tuganira ku bintu bitandukanye kuri topics zitandukanye aho tuganira cyane cyane ku byafasha urubyiruko nyine nk'uko nabivuze cyangwa se abari mu rukundo abakundana ndetse n'abashakanye ni ikiganiro rero mumaze kumenyera kiba buri wa mbere kuva saa 4 kugeza saa 5 ndetse no buri wa gatandatu saa 2 n'igice kugeza saa 4 tuganira ubuzima ndetse n'urukundo ese waba ufite umukunzi ese urukundo rwanyu rumeze gute ese ubuzima bumeze bute aho muri mu ntara zose z'igihugu yaba majyepfo amajyaruguru iburengerazuba iburasirazuba n'intara y'umujyi wa Kigali ndetse nabo muri diaspora mbasuhuze muri aka kanya mbaha ikaze mu kiganiro Love and Life suhuza n'abantu bose badukurikiye mboneraho no gusuhuza umuryango wanjye suhuza abana banjye abakobwa banjye Tiana na Nikita aho bari nzi neza ko bakurikiye ndetse na mama wabo mbameze neza ndabasuhuje rero mwe mukurikiye ikiganiro ndabasuhuje muri aka kanya tugiye kubana kangana n'isaha n'iminota irenga nizera neza ko tugiye kuganira kuri topic mwabashije kubona kuri social media zacu ndetse no ku bibazo bitandukanye aho turi busangira ijambo ku murongo wacu mumaze kumenyera 0788 2034 93 tukaza kuganira ku byerekeye urukundo ndetse n'ikibazo tuza kwibaza topic rero yacu uyu munsi mbere yuko dukomeza topic yacu uyu munsi iragira iti ese birashoboka ko twarinda indangagaciro zacu ubuzima bwakoroha cyangwa bugakomera kugeza tugeze ku nzozi zacu iyo ni topic uyu munsi ivuga iti ese birashoboka ko twarinda indangagaciro zacu ubuzima bwakoroha cyangwa se bugakomera kugeza tugeze ku nzozi zacu no kuvuga ngo dushobora kurinda ibyo dufite biturimo waba uri mu buzima bukoroheye cyangwa se ubuzima bugukomereye kugeza igihe ugereye ku cyo wifuje kugeraho mu buzima cyangwa se ku nzozi zawe cyangwa se ugeze ku cyo wumva wowe mbese nakwita kuba successful mu buzima hahandi ugera ukumva kabisa hari aho ugeze ndetse ibyo wifuza ni inyongera kuruta aho washakaga kugera rero iyi topic yacu iradufasha kwinjira mu bibazo bitandukanye harimo na kimwe mwabonye kuri social media zacu aho twibaza tuti ese birakwiye ko umuntu yinjira mu rukundo cyangwa se ni ngombwa ko umuntu yinjira mu rukundo na ubwe ataramenya aho ahagaze cyangwa se adafite intumbero yahagana kwinjira mu rukundo mvuga nuko muri societe tubamo cyangwa se mu rubyiruko rw'uyu munsi usanga kenshi na kenshi tutari gusobanukirwa ese ni iki cy'ingenzi kugira ngo urukundo rwacu rumere neza ese urukundo rwacu rukeneye iki ese ubundi ngiyewe winjiza umuntu mu rukundo ngiyewe cyangwa uri gushyira undi muntu mu buzima bwanjye ngiyewe ubwanjye nzaho ngeze nzi naho ngana ni ukuvuga ngo ni ikibazo abantu benshi birengagiza ugasanga binjiye mu rukundo rwa rundi usanga hato na hatoya rurangiye ntacyo rugezeho cyangwa se ugasanga ni ibintu abantu babaho ugasanga ibiro n'abakurikiranye mu ngo ugasanga nimba wubatse urugo kubera ko utakoresheje igihe cyawe neza mu buto bwawe cyangwa se mu myaka yawe mikeya ugasanga hari ibigenda bikugonga ariko nyamara ari ibintu wagiye winjiramo nakwita ngo ni imburagihe
nukuvuga ngo ukumva ko wowe mbese ufite ubushyuhe wumva ushaka kwinjira mu rukundo ariko ukirengagiza ko kuba mu rukundo cyangwa se ukugenda wigira imbere mu rukundo hari icyo bizagenda bigusaba ukibagirwa ko ugomba kubanza ukamenya aho wowe ugeze aho uhagaze kugira ngo ube wabasha navuga ngo ni nko kwikorera undi muntu cyangwa se ni nko gushyira undi muntu mu buzima bwawe. Rero topic uyu munsi iradufasha gutekereza ese ko tujya tubona abantu hanze ahangaha no ku isi hose ugasanga umuntu kubwo gushaka amafaranga cyangwa se kubwo gushaka nagita ngo ubuzima cyangwa se kubwo gushaka kubaho mu mubiri yuko abantu babayeho iki gihe ugasanga rimwe na rimwe arangiza indangagaciro ze kugira ngo abone ibimubeshaho. Reka mvuge ngo urangiza ibikurimo imbere kugira ngo ubone ibyo ukoresha inyuma, ni ukuvuga ngo iby'ubutunzi bw'inyuma cyangwa se byaba n'ibyo rukundo ukabyinjiramo ariko ukabyinjiramo hari ukuntu utari honnête cyangwa utari inyangamugayo ukabyinjiramo hari ibyo ugenda usimbuka cyangwa se hari ibyo bigusaba kubeshya kugira ngo winjire ube mu ruhando rw'abandi bariho. Ni ukuvuga ngo muri iki gihe usanga umuntu indangagaciro navuga ngo ni ibintu twarabisobanuye mu biganiro byatambutse ni ibintu uba ufite muri wowe bitagurwa, ni ibintu by'agaciro ufite muri wowe bitagurwa, harimo ubupfura, harimo kutavuga nabi, harimo kugira intumbero, harimo gutekereza neza, harimo kugira umutima muzima, harimo kugira urukundo, harimo no kuba mbese wowe waba umuntu navuga ngo wubakitse mu bitagaragara ku buryo niyo ubisohoye waba ari ukuvuga ijambo cyangwa se ari ukuba uri nk'ahantu umuntu wese abona ko muri wowe harimo agaciro. Ikindi cya kabiri, hari indangagaciro ziranga Abanyarwanda kimwe nk'uko hari ziranga abandi mu bindi bihugu, hari indangagaciro umuntu aba afite yaba izo kutaba umuhemu, yaba izo kutaba wifuza iby'abandi, reka mbyite gutyo, ku buryo ukora cyangwa se utwara ibitakugenewe, cyangwa se ugasanga rimwe na rimwe hari indangagaciro abantu benshi bakunda kwica ariko nabyita ko batabizi cyangwa se babizi, aho usanga umuntu abaho nk'umutekamutwe cyangwa se abaho nk'umwesikoro kugira ngo yemeze abandi, ugasanga noneho byavuye no mu kuba ari ubuzima bwo gushaka ubuzima, ugasanga byageze no mu rukundo aho usanga no kugira ngo ubane n'umukobwa se wabonye cyangwa se wifuje cyangwa se ushaka ko musangira inzira y'ubuzima bigusaba kubeshya rimwe na rimwe ukabeshya kutabayeho, rimwe na rimwe ukabeshya ubuzima, ubundi ukabeshya ibyo utunze, mbese za ndangagaciro zawe zikangirika kugira ngo ubanze uterure uwo muntu mushyire mu buzima bwawe. Niyo mpamvu rero hari twibajije ikibazo muri iyi topic, ese birashoboka ko twarinda indangagaciro zacu ubuzima bwakoroha cyangwa bugakomera kugeza tugeze ku nzozi zacu, kubera ko rimwe na rimwe hari igihe dushaka guca mu nzira za bugufi kugira ngo dusingire ibyo twebwe dushaka tukabibaho vuba vuba, ariko twibagirwa ko ibyo tubonye duciye mu za bugufi usanga kenshi na kenshi nabyo bigiye nk'umuyaga. Rero kimwe mu bintu biriho bituma abantu bahinduka ukundi cyangwa se bavuga ibi cyangwa se babaho ubuzima butari bwo, hari icyo bita urukundo, bitiriye urukundo, reka mbyite gutyo, kuko urukundo ikintu cya mbere kiranga urukundo ni uko wowe urutanga ugomba kuba ufite umutima navuga ngo wo kwakira undi muntu no kuba wamufasha no kuba wamujyana mu ntumbero nzima. Ntabwo gukunda ari bya bindi byo kuvuga ngo umuntu yaguhaye gift cyangwa se umuntu yagusohokanye, gukunda ni ukuba ureba uwo muntu muri kumwe ibyo adashoboye cyangwa se uko ameze ukumva wamuvana ku ntambwe imwe ukamugeza ku yindi, yaba mu buryo bw'imyumvire, yaba mu buryo bw'imibereho, yaba no mu buryo bw'imikorere, kubera ko hari igihe usanga abantu barahuye ni babiri n'umuhungu n'umukobwa ugasanga umwe abwiye undi ko ikitagenda kuri we ngo niko ameze, mu by'ukuri uko umeze bibangamye wigira ku bandi kubireka, ni ukuvuga ngo nta muntu n'umwe ukora ibidakoreka atazi ko ari amakosa, hari ababa batabizi ariko abenshi baba babizi ko ari amakosa, gusa bikaba ari bya bindi nyine isi aho igeze abantu nyine bumva ntacyo bitwaye abandi se ko babikora, njyewe se ndi marayika, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ni ukuvuga ngo mu buzima dukwiye kuba turinda indangagaciro kugira ngo n'urwo rukundo tubaho cyangwa se no kwinjira muri urwo rukundo tube dufite impamba dushobora gusangiza
uwo twinjiza muri urwo rukundo nyine. Niyo mpamvu usanga muri topic zacu tugenda tuganiraho, tugenda tuvuga ko umuntu akwiye kuba we azahwari naho agana, ndetse afite na package ihagije ku buryo mu buzima bw'injiza mu ndi muntu. Iyo tuvuga ibyo ngibyo tuvuga mu buryo bw'imibereho yego, ariko cyane cyane mu buryo bwo mw'imbere, kubera ko nuko gushaka amafaranga nuko gushaka ubuzima byose bishingira ku kumeze mw'imbere. Nukuvuga ngo ushobora no kubona ayo mafaranga, ariko kubera ko udafite ukumeze mw'imbere ugasanga nabyo bigubereye imfabusa. Niyo mpamvu mu buzima tugomba kurinda indangagaciro zacu. Rero turaganira namwe nkuko nabibabwiye kuri 0788 2034 93, turagenda twungurana ibitekerezo ndetse tunavuga n'ibindi bibazo tugenda tubona dushingiye kuri iyo sije, ndetse turebeye no kubyo twashize kuri social media zacu, aho twibaza ko ni ngombwa ko umuntu yinjira mu rukundo nawe taramenya aho ahagaze. Ni ukuvuga kwinjira mu rukundo wowe na ubwawe utazi yujya ukajya kongeramo umuntu nawe mujyana muri iyo nzira yo kutamenya aho mujya, ni ngombwa cyangwa se ushobora gushaka kubanza kumenya aho uhagaze naho ugana kugira ngo winjize undi muntu muri ubwo buzima bwawe. Ikiganiro rero ni Love and Life, turakomeza kuganira dusangira n'ijambo ku murongo wa telefone 0788 2034 93. Turagaruka mu kanya dufungura umurongo kugira ngo namwe mutubwire uko mubibona n'ibyo muhura nabyo muri sosiyete. Ubwo rero nongere mbwire urubyiruko ko tuba dukeneye ko cyane cyane mwumva kugira ngo namwe mube mugira icyo mutanga cyangwa se mugira icyo musangiza urundi rubyiruko. Waba ari icyo wagezeho ni byiza ko usangiza abandi, cyangwa se yaba ari ibyo utarageraho ni byiza kumva iki kiganiro, kubera ko kigufasha kuva ku ntambwe imwe ukajya ku yindi. Ese birashoboka ko twarinda indangagaciro zacu ubuzima bwakoroha cyangwa bugakomera kugeza tugeze ku nzozi zacu? Hari ikibazo rero twibajije ndetse no kuri social media zacu kiriho, ni ikibazo kigira kiti ese ni ngombwa ko twinjira mu rukundo natwe tutaramenyaho duhagaze n'icyo dushaka. Mu buzima tubaho bwa buri munsi duhura ndetse tubona benshi bishora navuga mu kwisanisha n'abandi kugira ngo nabo bitwe mbese ko ari abasirimu cyangwa se bitwe ko hari icyo mu buzima bakora cyangwa se hari icyo nabo hari uko nabo bameze, ariko kenshi na kenshi ugasanga binjiramo ari ukubera ko hari inkubiri y'abantu cyangwa se hari abantu benshi, yaba mu bo bagendana, yaba mu bo baturanye, yaba mu bo biganye, bagize icyo bageraho bakajya muri ibyo bintu cyangwa se bakajya mu rukundo, nawe ukumva warujyamo uko biri kose ntacyo ufite, ukajya kubeshya umuntu w'abandi cyangwa se ukajya gutendeka umuntu w'abandi umubwira ibintu bimeze nk'inzozi ariko nawe ntacyo zikoraho. Ni ukuvuga ngo iyi topic yacu iragaruka ku buryo yaba ari ukujya gushaka umuntu cyangwa se yaba ari ugushaka umukunzi cyangwa se ari ukwinjira mu buzima runaka ubwo aribwo bwose, ko bidusaba kugira indangagaciro. Ikintu cya mbere ni uko hari ibintu mu buzima tubaho navuga ngo dutunze by'agaciro ariko bitagurwa, hakaba n'ibindi dutunze mu buzima dushobora kugura. Hari ibyo tubona ari ubwiza, hari ibyo tubona umuntu ashobora kwihindura, hari ibyo tubona umuntu ashobora kuba mbese yakwambara, hari uburyo bwo kubaho ubuzima busanzwe. Ibyo byose ibyo tugura ntabwo ari byo bifite agaciro kuruta ibiturimo. Ni ukuvuga ngo iyo tubwiye indangagaciro ni ukuba wowe w'imbere wubakitse ku buryo bya bindi byo hanze biza byuzuza kubakika kwawe. Aho kugira ngo kuko iyo nta ndangagaciro ufite usanga kenshi na kenshi bya bindi byo hanze iyo bije bisenya wowe, ugasanga noneho ibyo witaga ngo ugize icyo ugeraho ugasanga nibyo bigusubije inyuma. Ni kenshi na kenshi tubona abantu ugasanga umuntu wenda yabayeho reka tubyite mu mvugo y'ikigiye yarakubiswe, cyangwa ugasanga ni famiye ikabaho yarakubiswe, cyangwa ugasanga ni umuntu akabaho mbese ubuzima bwe buri gihe yumva hari icyo yifuza kugeraho, ariko kubera gutumbera ikintu azageraho ariko ntiyubakikewe muri we ngo yubake indangagaciro, ugasanga cya kintu akigezeho nicyo kimubereye ikimusubiza inyuma. Ni kenshi twagiye tubona abantu ugasanga wowe ndi umuntu yifuje kugira amafaranga ariko igihe yatungiye akaba nabi kuruta uko yari ameze atanayafite, cyangwa se ugasanga umuntu afite amafaranga ariko kubera kutaba mu imbere yubakitse ugasanga ya mafaranga n'ubundi uko yakoresha akora ibintu ku buryo hanze ye
twe tubona ko uwo muntu abayeho navuga ngo ubuzima budasobanutse ni topic yacu uyu munsi rero ivuga ko ubuzima mu gihe ubuzima bworoshye ubwo ubuzima bworoshye ni cyagihe uba ubona ibyo bigutunga cyangwa se ubona ibyo ushaka mu buryo bworoshye wenda urakora cyangwa ibyo twita ngo wenda ufite ukubona yaba ari no kujya kuryoshya yaba ari ibyo ushaka gukoresha byose amafaranga wenda ubona ubushobozi bwo kubikora aho niho abantu bavuga ngo ubuzima buroroshye cyangwa se ukaba ukumeze wumva mbese wowe nta kintu na kimwe ubuze ariko akaba n'igihe ubuzima twita ko bukomeye igihe ubuzima bukomeye ni igihe usanga umuntu afite nk'ibintu ijana yifuza ariko nta na kimwe afite ugasanga rimwe na rimwe ahubwo bishobora no kumutera ikintu cyo kwiheba kubera ko abona ibyo apanze byose nta na kimwe ageraho cyangwa se nta na kimwe afite ugasanga rimwe na rimwe rero ubuzima tubwise ko bugoye yaba ari ukumubona ukabona ni umuntu nyine utari tayari cyangwa se wanamubona ibyo akora ukabona ni umuntu rimwe na rimwe wiyahuza inzoga cyangwa se rimwe na rimwe wiyahuza ibindi bintu bituma ubuzima bwe yumva yashyiraho akadomo rero ni muri ubwo buryo bwombi topic yacu igarukaho ivuga ngo ese birashoboka ko muri ubwo buryo bwombi yaba umeze neza cyangwa se yaba ufite ubuzima nyine bwakubiswe birashoboka ko ukomeza kurinda indangagaciro zawe kugeza igihe ubuzima bwawe buhindukiye nicyo kibazo turi kwibaza muri topic ariko noneho tukagira n'ikindi ese ni ngombwa ko twinjira mu rukundo natwe tutaramenya aho duhagaze n'icyo dushaka ni ukuvuga ngo hari ukuntu abantu baba ari babiri bose batazi reka byite ko batazi inzira bajyamo cyangwa batazi ibyo barimo reka byite gutyo umwe akaza mu mutwe we harimo wenda uriya muntu azangeza kuri iki nawe akaza avuga ngo uriya muntu azangeza kuri iki ariko bombi ubajije umwe ahagana ugasanga nta hafite n'uwo nguwo azasanga nta hafite ugasanga noneho muhuye muri abantu babiri mwembi nta ntumbero mufite ari byo rimwe na rimwe tujya tubona ugasanga umuntu akundanye n'abantu ejo bundi twari dufite umutumirwa watubwiye ko yakundanye n'abantu 15 ugasanga umuntu wakunda uwa mbere ukabona ntibivamo wakunze uwa kabiri ukabona ntibivamo uwa gatatu ukabona ntibivamo kubera iki ukagira ngo ni abantu batameze neza ariko ari ukubera ko wowe nta ntumbero ufite icya mbere wowe ubwawe ubuzima bwawe ntuzi aho buva n'aho bugera buri gihe uradependinga ku bintu urabaho umunsi ku munsi uri imbaro bukeye icya kabiri uri umuntu nubwo umuntu yakwicaza akakubwira ati noneho reka tuvuge nta kintu wenda dufite ariko se ni iyihe plan ufite yo kugira ngo wenda tugire ibyo tugeraho bya supportinga rwa rukundo rwacu ni iyihe plan ufite y'ubuzima yatuma mu gihe tugize ikintu cyo gukenera amikoro tuzabibona ese ni iki wanyunguramo nk'inama kugira ngo tuve kuri ku rwego rumwe tugere ku rundi ugasanga umuntu mubanye ngo kubera ko wenda rimwe na rimwe hari ukuntu yagwiriye agafaranga aragusohokana uri iyo fi ntuzi ngo ejo muzabaho mute ariko wowe kumva ubuzima nyine buzahora bumeze gutyo ejo bundi rero waba ukeneye yafi cyangwa ukeneye cya kintu reka ndeke no kuvuga ibyo kurya cya kintu ukenera mu buzima cya buri munsi cyagufasha wabimukoza ukabona arataruka kandi ejo ukabona wenda yari yaspendinze kuri wowe wenda yarigwiriye uwo muntu ntabwo aba afite icyo navuga ngo intumbero y'ubuzima kubera ko nawe ubwe abaho bitewe n'icyo yabonye uwo munsi rero kubaho ubitewe n'icyo wabonye uwo munsi ntabwo ubwabyo ari ikibazo ariko kubaho uwumva ko ari uko bizahora ni ukuvuga ngo uyu munsi nimba wabonye amafaranga ukahita uyajyana mu kabari ukaba uzi ko ejo uzabona andi uba nta nzira ufite nawe ubwawe ntabwo ubuze aho uhagaze kuko umenya aho uhagaze niho hahandi uvuga uti wenda mu buzima bwanjye nkenera iki cyangwa se mbaho nshaka kubaho gutya none nimba mbonye iki ngiki ndagikoresha gutya rero umuntu udafite indangagaciro kenshi na kenshi umubona no mu buzima iyo umubwiye ibintu navuga ngo bisa nk'aho bimucarenjinga aho kugira ngo yumve cyangwa se akuganirize cyangwa akubaze usanga kenshi na kenshi uwo muntu ararakara cyangwa se arakuvaho cyangwa se arajya kubona avuga ati dore wa wundi none arongera agiye kuza kunsiteresa ni ukuvuga ngo umuntu udafite intumbero ni wa muntu cyangwa se umuntu udafite indangagaciro ni wa muntu umunsi ku munsi navuga ngo utiga kwiga ntabwo ari ukuvuga ngo wagiye ku ntebe y'ishuri wagiye uricara uriga umuntu udafite intumbero ni wa muntu n'icyo atakaje cyagakwiye kuba kimwigisha ko yagitakaje kandi wenda yari kukivanamo ikindi ibyo ntabibona abona ko ejo azabona ikindi n'ubundi bikagenda gutyo iyo ahuye n'umuntu
uwo muntu akaba ari umuntu ushaka ko gukora kuri we w'imbere wenda uhora umubwira wagakwiye kuba wenda utekereza gutya twakora ibi kugira ngo tubone wenda uburyo bw'ubushobozi ugasanga kubimubwira gutyo kandi ari ibintu byiza bimubereye impamvu yo kumuvaho ngo aramustresse no kuvuga ngo ni wa muntu iyo umubwiye ikintu ndavuga ngo gituma aba responsable ntabwo ashobora kugutega amatwi cyangwa se ntabwo ashobora kumva ko uri kumugira inama abyumva buri gihe abandi bamusize no kuvuga ngo uzamusanga uwo muntu aho ravuga ngo kandi bari abantu disi twariganye kandi bari abantu disi twarabanye muri gihe kiniki kandi bari abantu batangiye imbareba ariko we nubwo ageza aho ngaho ukabura ntatangira uwo muntu ntantumbera bafite kindi cya kabiri indangagaciro z'umuntu zitakarira mu gihe cyo gushaka ibyo navuga ngo ibitakugenewe muri ako kanya no kuvuga ngo urashaka kubona ibintu cyangwa se urashaka kubona umuntu ushyira mu buzima bwawe ariko mu byukuri atagukwiriye kubera ko urimo urashaka njya mbibona cyane yaba ari kuba jeune iyo agiye gushaka nk'umukobwa usanga akasanga umukobwa mwiza umukobwa wize umukobwa ukora ariko wamureba ugasanga we aricaye nta kintu na kimwe akora no kuvuga ngo ubwe ntaza aho ajya ariko arashaka umuntu wamenya aho ajya ufite n'icyo yagezeho kugira ngo ajye muri ubwo buzima bwo kutamenya aho ajya no kuvuga ngo wowe utaza aho uhagaze urashaka gushyira umuntu mu buzima ufite aho ahagaze niyo mpamvu rero usanga kenshi na kenshi abantu usanga wenda ngo yinjiye mu rukundo uyu munsi ejeje ubundi ngo uriya muntu aranstressa ngo buri gihe abavuga ibintu by'akazi ngo buri gihe abavuga ibintu birimo gushaka amafaranga ntajya avuga ibintu birimo mbese ubuzima bworoshye rero turagaruka mu kanya tuganira umurongo wa telefoni twawufunguye ni 0788 2034 93 ikiganiro ni Love and Life muri kumwe nanjye D4D turakomeza tuganira kuri iyo topic wimwiriwe neza ndaho ndakomeye umeze neza twese hamwe ndi kuvugana nanduherereye he ni umwami kazi cyiki kwizera Nyaruguru aha Nyaruguru dore ejo bundi mwara nabonekewe mugenzi wawe ntabwo araza kakumbura umushyitsi wanjye rero ubanza yagize ikibazo gikomeye kubera ko yari azi koza mu kiganiro ariko ndabona n'iminota igiye kudufata ariko ku wa gatandatu abaye atageze uyu munsi hano ku wa gatandatu tuzaba turi kumwe rwose topic yacu uyu munsi wayumvishe ariko ubushize warangendanye ye baba we uzi ko nanjye nabyibutse namaze kukugendana ahubwo harakari cyane ntungutse bwana kuntu twashimye nka gurupe wenda ya watsapu yego ishingiye kuri iki kiganiro cyacu we niko bimeze rwose ako gatekerezo ni inyamibwa abantu bose bakurikira Love and Life tukagira gurupe ya watsapu tugira tukagira ahantu duhurira tukaganira tukungurana ibitekerezo twari ukuntu umuntu abura umurongo kandi byakabaye byiza ko ashobora gutanga wenda nko muri iyo gurupe nimba wari urimo cyangwa mugenzi wawe arimo yakoze agakasamo wenda icyo gitekerezo ibyo bintu byajya bidufasha kuri bamwe ibyo rwose icyo gitekerezo cyawe navuga ngo kibaye approved reka dukomeze turabivuga nyuma ibyo ngibyo nta kibazo rwose hanyuma inyaruguru yo kuba twayateze amatwi ishinga igarukaho yego ndiko ni umukanya nawe mbonera bino bihita mbwira umushuti wanjye ari muri Canada namwe atese bamenye ko cya kiganiro uyu munsi cyajemo ubwo se mu basambiri n'igice nari atire akaba ushinge nta bandinda urumva ko badukurikiye bari ni aho bita ibwotamasimbi harimo undi muhungu bita Bosi Karigasa kandi ni muri Zambia naho bateze amatwi abambwiye ati ndahabaye ntabwo ucikwa na Love and Life ekereka yarambwiye ati byose bakigana ku wa mbere no ku wa gatandatu mba numva atagira uti isaha zigeze si wumva se ahubwo ku wa mbere saa yine zijya kugera numva ese ubu haraza mu cyo biragenda gusa mutangiye kwibaza uko byatugendekeye gusa iyo iminota itanu ishize icumi ikaba irageze mutaravuga ese mbese ubwo zihita zitangira kuza bambaza ati byagenze bite hamagara umubaza amakuru rwose ndayimvuze ngo rwose ibyo bintu ni inyamibwa ahubwo wowe ndumva ugiye kuba admin wa gurupe ndayitubivugeho mbanze nanjye igitekerezo hanyuma rero uko mbibona
hari uburyo wenda nkatwe rubyiruko yego tuba dushaka kujya ibyo tutabonekeye yego iyi mpamvu iri jambo ndikunda hari uburyo usanga nk'urubyiruko nyine tuvuga ngo dushaka kuzaba nka runaka yego ariko runaka yahereye ahantu hasi cyane ndetse hasi ku buryo iyo hakubwiye wumva bidashoboka yego hari umuntu ujya afatiraho urugero hano mu gakaritsiye k'iwacu yararangije yize na kaminuza yego ariko yaraje ajya mu bintu byo guhinga intababara yego urumva ni uko ujya akwiye guhiga urugemwe rumwe rw'intababara rukera rimwe mu mwaka cyo mu myaka ubwo yirirwaga ruhiga mu mashyamba kujya ashobora kumara nk'amasaha atatu cyangwa atanu ahiga izo ngemwe yaragiye afata umurima wose akodesha umurima uhagaze 18,000 ibyo yashyizemo n'ifumbire byose byamutwaye 180,000 yego ariko aka kanya ni wa muntu usaba n'indi kiro cy'imbuto kigeze ku mafaranga 1,000 kigali ngo ni bibiri ariko iwacu ni 180,000 yego aka kanya ashobora kujyamo akabona ibyo 180,000 ako kanya ku munsi ubwo ntabwo nabonye ni buri munsi kuko ajyamo nka rimwe mu cyumweru cyangwa mu byumweru bibiri kugira ngo aba amaze kuzibona zuzuye ariko wa muntu biganye kaminuza yajyaga yicara akambwira ati se uyu muntu twiganye wari ufite tara wari ufite ubwenge bumeze gutya byari bimeze gutya niwe wadusobanuriraga gute wagiye mu buhinzi gute diporome yawe uri kuyica urubozo gutyo rimwe na rimwe umubwira gutyo ugasanga nawe nta n'ikintu nk'ako kabati k'avoka ntawe uhuye kuko na wa muntu tuzi kuri icyamamare cyangwa wenda wa munyamakuru akaboneye kuri basi y'avoka yazifatutse mbere kandi nimaze menye ngo ubundi zivoka ni izikorera inyungu ngifitemo ni izihe ese abantu barafata gusa sinite kuko abantu bafata ahubwo nite ku cyo jyewe ubwanjye nshaka niko bimeze ikindi iyo ushaka kugera ku kintu bisaba kugiharanira ntabwo nzajyama ngo mvuge ngo ejo ngomba kubona bitanu nzabikura hese kandi niriwe nijyamiye igihano ko umuntu agomba kubyuka akagenda wenda buri kantu kose urundi rugero wenda rwa hasi hano iwacu kugira ngo umuntu azabone ibice ni hantu ubuzima buba bugoye pe ariko ntabwo bugoye cyane yego ikiro cy'icyayi iwacu wenga icyayi cyane ni amafaranga 70,000 yego kandi ushobora kugenda umunsi wose ukaba wajya amafaranga 300,000 cyangwa 400,000 iyo ukiriho 400,000 ushobora gukuramo amafaranga 300,000 ukayahahisha yego ubwo ku munsi ntiwakoreye 100,000 yego uko ugenda usoroma ugera ahantu ushobora gukura gucyura 200 mu gihe icyayi cyawe ntitukaba wanacyura 4 yego ikintu cyose rero bisaba kugiharanira nimba ngiye mu kazi nkavuga ngo uyu munsi nagiye turuwasa naririye 200,000 ijana ubwo byasigayemo ariko ejo cyangwa ejo bundi nzacyura 1,000,000 yego byose rero bisaba gutekereza mu mutwe w'urubyiruko ariko ugiye mu mutwe hagutsemo ukuntu kwishaka kwicara ngo nitwenyine dutegereze ngo bazaduhereza buriya waruziko indangagaciro ibyo twita indangagaciro uziko zo ubwazo zigutegeka ahantu buri n'icyo ugomba kuba uri kuhakora ni ukuvuga ngo nk'uwo nguwo wize kaminuza akaba ari guhinga kandi akabona amafaranga ni ukubera ko yarinze indangagaciro ze hanyuma zimubwira ko aramutse anagiye guhinga ka kantu yabona bwa buzima n'ubundi ya diporome nayo yari kuzamuha ubwo twese icyo ngo dutegereje ngo njye nayize amashuri yanjye 6 arahari ngomba gutegereza akazi ko mu biro cyangwa kaminuza ngo narayirangije iyo bibiri byawo hafi yaba ari byo ukoresha ntushaka kujya mu bintu ubona na ka kazi ushobora kuzakabona pe ka kandi ko mu biro ariko aka kanya witegereza ngo ku myaka 38 ndacyabwira mama ngo mbereza kotegisi nkeneye n'amavuta kuko ninayarangije umwana w'umusore akabwira mama ati yimeye agatike ko kujya kureba umukobwa ahangaha kandi wakaba ukora akantu ukoreje mu gihe k'akazi kataraza igenda ibyo niho wabisaba umubyeyi wawe rimwe na rimwe ahubwo niho hava ko nuko kubeshya ugasanga ubeshye nk'ababyeyi ngo ujya naha bakaguha amafaranga ejo ejo bundi babona amafaranga batakaje ugasanga ubateye ikibazo gikomeye aho ngaho niho rero tugomba kugira ubwenge twebwe bakobwa cyane cyane niba ndibugaruka ko umuhungu we hari igihe usanga anategereje avuga ati ese ejo cyangwa ejo bundi niwe mukobwa w'abandi nda akaza ngo turwane namuhe ese usanga twebwe bakobwa tuvuga ngo umuhungu nkunda natama kotegisi ngo nanereze ka kandi buri kamwe kose nkeneye n'amavuta n'ikanzu nziza aho wa mukobwa umva umuhungu uzagutwara azajya kugura buri ako kantu kose ukiri umukobwa azagufatira
ashobora no kubikugurira mu minsi ya mbere yazagera igihe amaze kuguhaga ugasanga nta nibyo kuguriye ibanga ngo kubikugurira kuko nimba akakanye mvuze ngo ndaza gusohoka nenda na runaka umuntu araguze kabiri gatatu nari umutima we uravuga ati uyu munsi rero urafite 500 mu mafaranga nakoreye ni pate muremure ndaza kusigana ahantu nimba mbona kuri umusirimu icyo kimwe amafaranga 200 ndabwiye ati mutuweza agatasi k'icyayi buri muntu nishaka igihe nze kwinywera mu karo ariko ukuntu wijinye tutavuga ati igihe iki kintu sinywa bitewe n'ukofi uko bihagaze ati wowe ntibaguha kugafata k'igihumbi ariko n'indi gihumbi nayo ifite ushobora kuvuga ngo fata umukari w'ijana cyangwa ufate icyo cy'amata cya desi n'ibindi bazi bya desi si 500 ubutaha ntabwo uzakinzigura ngo usohokana buri munsi niba usohokanye rimwe ubutaha nzakujyana muri mukari cyangwa ugurire ubushera kuko nibwo bushobozi ufite yego ok hanyuma wenda kuri ako gatekerezo kandi ko kuvuga ngo twashinga gurupe n'indi mbaza kuyidushingira ukayiduha cyangwa wenda hari ubundi buryo twajya dutanga wenda nka nomero yanjye abantu tugatatu baditingamo nta kibazo ndaza noneho uyu munsi sindi bubyibagirwe ndaza gutanga nimero yanjye ishobora kuboneka ko kuri WhatsApp mpora ntanga mu kiganiro hanyuma uraza kunyandikira cyangwa se ndaza kukubwira turagenda tuvugana turebe uburyo tubikora neza rwose abo bantu bose tugende tubashyire muri groupe bimere neza bari reka vuge ngo komeze duhe ibyacu kuko ntabwo bikiri ibyawe reka nzemo komeze mbyikuremo arakoze umwamikazi wa Nyaruguru uyu nguyu rero niwe ambasaderi w'abantu bose ba Love and Life kubera ko ni umuntu wa mbere ukurikira ikiganiro icya kabiri ni umuntu ukunda kuduha ibitekerezo usanga rwose birimo byubakitse cyane byafasha uwo ari we wese waba rwose ari mu kigero cye cyangwa se niyo waba utari mu kigero cye uri mu kigero cyo hejuru ariko nawe byagufasha mu buzima usanga umuhungu abonye umukobwa wenda n'ubwa mbere babonanye agize amahirwe baravuganye wenda n'umukobwa mwiza dore ko u Rwanda rugira n'abakobwa beza ugasanga bahuriye wenda muri pati runaka cyangwa bahuriye muri ako kabari runaka cyangwa se ugasanga bihuza abantu ni byinshi ugasanga baramenyanye umuhungu rwose baraganiriye akumva umukobwa udafite udutekerezo twiza n'umuhungu rwose odepara akaba avuga udutekerezo wumva twubakitse hanyuma byagera hagati objective cyangwa se intumbero igahinduka ugasanga wa wundi wari wumvishe ko ibitekerezo ari bizima aho kugira ngo abyubakireho yumve ko ari ibintu bizima atangiye kugira irari reka mbyite gutyo ugasanga atangiye kujya mu bintu bimeze nko noneho mu yindi nzira yo gushaka kugira ubusambo bw'uwo muntu ku buryo mbese amubonaho icyo yumva ashaka cyose kugira ngo ejo bundi niba bitagikomeje azabe afite icyo yamushikujemo rero aho ngaho niho tuvugira ko indangagaciro umuntu azitakaza indangagaciro zawe ukazitakaza uhuye n'umuntu rimwe na rimwe ni nayo mpamvu usanga muri iki gihe tugarutse ku rukundo kubera ko topic yacu y'umunsi ikibazo yibanzeho cyane kibazaga ese ni ngombwa ko twinjira mu rukundo natwe tutaramenya aho duhagaze n'icyo dushaka kuri iyi topic yacu n'ubundi usanga abantu batazi aho bahagaze bari kugenda bakinjira mu buzima bw'abantu ndavuga ku mpande zombi yaba abakobwa cyangwa abahungu urasanga umukobwa muhuye uyu munsi ibintu byose asabikwemerera ejo aragusuye ibintu byose mbese ahisa kugira n'umugabo we agatanya mbese ibintu byose mu masegonda makeya bigafata indi ntera reka mbyite gutyo n'umuhungu bikamera gutyo noneho byarangiza nibyo niho indangagaciro zitakarira kubera ko ibintu byose babyihutishije ibintu byose bafatiranye kubera pressure y'ungo atazancika kubera pressure harabandi bamushaka kubera pressure mbese nta muntu uhagaze ku maguru ye wowe utazi yuje utazi icyo ushaka ukabufasha wa muntu umwangirije ubuzima gute iyo ukundanye n'umuntu reka mbyite gutyo winjiye mu buzima bw'umuntu waba ubyita urukundo kuko hari byinshi tumaze kubona ko ibintu bita urukundo ntabwo ari byo rukundo ahubwo ibyo bita urukundo ni irari cyangwa se reka mbyite ngo ni ukwigira twaganiriye ku ijambo ubusirimu ariko ni nko kwigira ubusirimu bwabo iki gihe bavuga ni ukuvuga ngo wowe ubonye umuntu aho kugira ngo uvuge uti wenda ngize amahirwe mbonye umukobwa cyangwa umuhungu at least nubwo wenda duhuriye wenda tuvuge ni mu kabari
mu byo twaganiriye numvishe rwose ari umuntu ufite ibitekerezo, umuntu wenda muhamagaye ejo bya bitekerezo afite tukabidevelopa nanjye byanjye mfite nkabimusangiza tukaganira wenda hari cyazavamo ugatangira yaba uri umukobwa ugatangira kumva utekereza imyenda uzambara kugira ngo umwemeze, yaba uri umuhungu ugatangira kumva nzamutumira kuri ghetto hehe ndatira ghetto ndamujyana iwacu, ugasanga mbese aho kugira ngo utekereze uti uyu muntu ni iki yakontribuye ku buzima bwanjye cyangwa se ni iki yamfasha mu buzima bwanjye, uratekereza icyo washikuzaho ako kanya ukiruka. Akaba ari nayo mpamvu kenshi na kenshi usanga abasore barimo baritwaza bakavuga ngo twebwe ntago nta mafaranga dufite, nta mafaranga dufite yo gushaka cyangwa se yo kuba responsable, abandi bakavuga ngo abakobwa bakavuga ngo nta rukundo rukibaho ngiye ngo turashaka kwibyarira. Ibyo byose nkuko tujya tubiganiraho mu biganiro byacu bitandukanye, nubwo waba uri umukobwa umeze gute mwiza gute ufite amafaranga angana gute, iyo uvuze ngo urashaka kubyara gusa ngo ushyire umwana hariya, icyo ubukoze wowe uburangije bezwe zawe uburangije mbese icyo wowe wifuzaga ariko ntabwo uburangije icyo uwo mwana wabyaye, kubera ko uburi umwana bagomba kugira papa we akagira na nyina, kubera ko buri wese afite icyo agomba guhereza umwana kugira ngo yubake ejo hazaza he, yaba kivuka yaba ari munda buri mwana papa agomba kuba ari aho ngaho, nimba ari ukumenya uko bimeze munda nawe akabimenya kuko umwana uko bibeze ko ari gukosa arabyumva, kandi bino biri kugenda bikura wenda tuzabiganiraho mu biganiro byacu by'ubutaha tuganira n'abantu n'abatumirwa cyangwa se n'inzobere zitandukanye, bino twibwira ko uyu munsi tubona dukora bikaba ari ibintu bidafututse ukabikora ukabona nta kibazo, ntabwo ushobora kubibona ko ari uyu munsi kubera ko ari uyu munsi uri kubikora, ahubwo ni ibintu bumeze nk'aho uri gucukura icyobo uzagwamo mu myaka iri imbere. Niyo mpamvu rero ukwiye kuba iyo ugiye gutekereza ubanza gutekereza indangagaciro n'icyo bivuga, nuvuga ngo ugomba kubanza ugatekereza ukavuga uti aho mva nihe, ese ngomba gukora ibintu bimeze gute, ese umuntu ese ubundi ngiyewe ku giti cyanjye ndifuza ko ibintu byambayeho mu buzima cyangwa bimbaho mu buzima ari byo bizaba kubaza nkumokaho, kuko niko kugira indangagaciro kuko ugomba gutekereza kavuga uti nimba ngiyewe narakoze ibintu twese twagiye tugira mu buzima tugakora amadega cyangwa tugakora ibintu bitandukanye, ariko uyu munsi dufite aho tugeze mu buzima hari ibyo turi kubaka, no kuvuga ngo ukwiye kubutekereza ukavuga uti ngiyewe muri ngiyewe ni iki natanga, nimba ari ku mwana nimba ari ku gihugu nimba ari kuri societe y'isi yose ni iki natanga kugira ngo abantu babone ko hari ikintu bakwiye kuba bakora. Niyo mpamvu rero twazanye ikiganiro Love and Life kugira ngo ibyo tujye tubiganiraho, kuko urasanga izo mpande zombi hari abavuga ko nta mafaranga bafite ariko ugasanga buri wa gatandatu basohotse, ugasanga baravuga ko nta mafaranga bafite ariko wamureba ibyo yambaye ugasanga yambaye nk'ibihumbi 200 cyangwa 300, ni ukuvuga ngo si ikibazo cy'uko nta mafaranga afite, ahubwo amafaranga afite ntabwo icyo yamaza ari cyo akwiye kuba akora. Ni ukuvuga ngo nimba ubyuka mu gitondo ukagenda uvuga ngo nta mafaranga ufite, ukanywa icupa rya mbere uvuga ngo nta mafaranga ufite uri kwishyura, ukanywa irya kabiri uvuga ngo nta mafaranga ufite, ukanywa irya gatanu uvuga ngo nta mafaranga ufite, ugasinda uvuga ngo nta mafaranga ufite, ejo ukaba uri mu ruhango uvuga ngo nta mafaranga ufite. Ndakubwiza ukuri nta ntumbero ufite, aho uri hose wiyumve wikomange ku gatuza uvuga uti ibi bintu ndabimenye mbivuyemo, urumva. Kandi nawe nimba uri umukobwa ukaba uri aho ngaho uri kubita ibirungo kubitamo makiyaje warihinduye nta muntu wapfa kukumenya, yego ni byiza gusa neza rwose bakobwa musa neza rwose turanabikunda, ariko nimba uzi ko icyo kintu ayo ntwaro uri kurwanisha ukaba ugenda wumva mbese uyu nguyu ndamuvugisha nimbona atari presentable nta mujyana ahantu ndamuvaho mfata undi nongere mfata undi, ukaba bwa bwiza bwawe ugenda ubukoresha gutyo, wa mukobwa we ndakubwiza ukuri ikomanye ku gatuza uvuga uti ibi bintu bivuyemo kubera ko bizarangira bose bambonye noneho ngire benshi banganiraho. Ni ukuvuga ngo rero tugenda tuganira n'abantu batandukanye tuzabazanira rwose abadamu bari beza ku mubiri bafite n'ibitekerezo bizima, tuzabazanira n'ibinzobere, tuzabazanira abahungu bari handsome cyangwa se beza bafite ibitekerezo bafite n'ibyo bagezeho, kugira ngo mwumve uburyo ki mushobora guhuza ibyo bintu bibiri bikabyara ikintu gikomeye. Ikindi kandi ubuzima uko tububaho uko ariko kose ntabwo ari kurusi, nyankunda kubivuga ubuzima ntabwo ari competition. Iyo mvuga ngo ubuzima ntabwo ari competition, ntabwo ukwiye kuba wicaye aho ngaho cyangwa wicaye ngo uvuge uti hari ibyancitse, rimwe na rimwe hari ibintu twirukanka inyuma atari twibigenewe.
noneho wamara kubyirukanka inyuma wamara kubigeramo wazasanga atari we byari bigenewe hahandi wavuye wirukanka ubikurikira ugasanga ni igihe watakaje mu buzima. Niyo mpamvu iki kiganiro rwose nshishikariza cyane cyane urubyiruko ndetse n'abantu abajene bari mu rukundo rushyushye rwose rumeze neza cyangwa se abashakanye cyangwa se abajene mariye kuko nabo hari ibyo bibazo bahura nabyo ndetse n'abantu bakuze ujya gusanga umuntu muri iki gihe n'ibintu byabaye agatogo usanga abantu bakuze rwose babandi wakabaye fataho urugero ugasanga nibo noneho babaye navuga ngo fake nibo abandi noneho bagiye basubira munsi mbese nta n'igitekerezo kizima wa musangana natwe rero ugasanga turi aho ngaho wenda tuje tuzanye ikiganiro nubwo turi aba papa coach Grant ni umupapa afite umwana mutoya umwe ndumo papa mfite abana babiri b'abakobwa ugasanga dufashe initiative yo kugira ngo tujye tuganira noneho tunabwire abantu ese mwarimo kwiye gukora iki ese twari dukwiye kuba tuva he tujya hehe suko ari twebwe dufite ibyo tubarengejeho ariko no kubera ko ari buri muntu wese yakoze amahitamo ni Imana dusenga cyangwa se ni Imana duhora tuvuga igushyigikira imaze kureba amahitamo yawe ufite niyo mpamvu rero guhitamo bijyana no kubaka indangagaciro niyo mpamvu tubazanira topic kenshi na kenshi uzasanga zigaruka ku buzima uzasanga zigaruka ku rukundo uzasanga zigaruka ku mibanire ya buri munsi ariko kandi zigaruka no ku bibazo abantu bagira bitewe nuko baho umunsi ku munsi niyo mpamvu rero dukwiye kuba tubaho ubuzima butuma twebwe ubwacu dutekereza ngo se ahandi ubundi nari ndi hehe cyangwa se ubundi ndagana hehe ukamenya ngo icyo ushaka gukora ni iki hanyuma urashaka ubuzima bumeze gute numara kumenya icyo kintu mu buzima bwawe uzahita ushobora kwinjizamo undi muntu ndanumunana n'ibice birindwi isi wa FM kiganiro Love and Life mugezweho nanjye D4D ndetse na coach Grant coach Grant uyu munsi ntago yarameze neza niyo mpamvu mutigezemo mwumva ariko ni ikiganiro cyiza buri wa mbere kuva saa yine kugeza saa tanu ndetse na buri wa gatandatu kuva saa mbiri n'igice kugeza saa yine ni ikiganiro rero tugaruka ku nama zitandukanye tuvuga kuri topic zitandukanye zijyanye n'ubuzima ndetse n'urukundo ni ikiganiro dusangira namwe ijambo mukatubwira uko mumerewe nuko mwiyumva mu buzima ndetse naho mugeze mu rukundo n'icyo muri gukora kugira ngo ubuzima bwanyu buhinduke ni ikiganiro rero mumaze kumenyera mwumva mu mpande zose z'isi ndetse kuri app yacu ya Isibo aho ushobora kucyumva aho uri hose rwose waba uri mu kazi ugashyiramo app rwose ntibizima ukumva ikiganiro cyangwa se ukumva ibiganiro byose bya Isibo radio ndetse na televiziyo rero nkuko narimaze kubibabwira tugana ku musozo w'ikiganiro nagira ngo turangize twumva imbaha inama ijyanye na n'ikibazo twabajije kuri social media ndetse twibajijeho muri topic y'ikiganiro hari ikibazo kigira kiti ese ni ngombwa ko twinjira mu rukundo natwe tutaramenya aho duhagaze n'icyo dushaka hari abantu benshi bagiye banyandikira mu gikari yaba kuri Instagram cyangwa se kuri Facebook bambwira bati rwose wakwinjira mu rukundo ngo kubera kwingo kubera imana ngo rwose ngo ukabigashoboka ngo ukazamenya aho ujya umaze kubyinjiramo hari abandi bagiye banyankira ati oya ni ngombwa ko ugomba kubanza kwimenya hanyuma ukamenya uko ushyira mu buzima nk'uko twagiye tubiganiraho n'abaduhamagaye hari abagiye bavuga bati ni byiza ko tubanza kwiyakira kwimenya ndetse no kumenya n'icyo dushaka kugira ngo tugire abo twinjiza mu buzima bwacu rero inama nabaha uyu munsi kuri iyi topic yacu cyangwa se ku kibazo twibajije uyu munsi reka mpere ni byiza kugira urukundo rwose urukundo nta kintu cyiza nko kugira urukundo ariko buriya uko urukundo rumeze uko ariko kose ruzagusaba yaba ari ugutanga gift yaba ari ukusohoka yaba ari ukuganira yaba ari kwaguka kubana ibyo byose bishamikiye ku rukundo bizagusaba amafaranga bizagusaba kubaho ni byiza rero ko mbere yuko ujya mu rukundo ni byiza ko ubanza ukisuzuma ese nininjira mu rukundo ntafite ikinsapotinga ese nshobora kujya mu rukundo ntafite byibura intumbero yuko nzabona support yo kugira ngo mbe muri urwo rukundo aho niho uzagaruka ugasanga wowe ubwawe ku giti cyawe ukwiye kuba ufite uzi aho uhagaze kugira ngo uzane n'undi muntu mu buzima bwawe ni ukuvuga ngo iki ntabwo uzakundana n'igiti cyangwa ntabwo uzakundana n'itungo uzakundana n'umuntu bizagusaba ko hari ibyo
uinvestisamo hari ibyo ushyiramo imbaraga zawe hari ibyo ushyiramo ibitekerezo byawe hari ibyo ushyiramo indangagaciro zawe no kuvuga ngo mbere yuko byinjiramo wokwiye kuba wisuzuma ugahera cyambere muri wowe mu ndangagaciro uhagaze ute icya kabiri kuri sante yawe uhagaze ute kuko ntago gukundana n'umuntu ubizi neza kuzapfejo waba umuhemukiye icya gatatu ukabuzi neza ngo ese tuzabaho dute urumva nubwo kenshi na kenshi icyo cyatuzabaho dute nicyo gikwiye kuba kibanza kubera ko ntago ushobora kuzana umuntu ugiye kujyureba nkaho uri kureba televiziyo urumva ariko ibyo byose uko mbivuze ari bitatu ni ibintu bijyanirana rero kugira ngo mu rukundo kugira ngo tuna iyi topic tube tuyisoje nubwo tuzayigarukaho n'ikindi gihe mu rukundo kugira ngo njire mu rukundo birasaba cyane ngo umenye wavuye he uyu munsi ugeze he uragana hehe niyo mpamvu usanga akenshi na kenshi abantu babijyamo batabanje gutekereza ibyo bintu usanga bahubagurika ugasanga rimwe na rimwe nyine baratesha abakobwa babandi gihe cyangwa se n'abakobwa batesha basigaye batesha abahungu gihe ugasanga ubuzima ejeje ubundi uwatesheje undi gihe ari kuririra mu myotsi avuga ngo urukundo ntirukibaho ndashaka kwibyarira ndashaka ugasanga mbese bya bintu byose bitari bizima cyangwa bitari indangagaciro z'umuntu urabikurura kubera ko ari wowe wabikoze ni byiza rero ko ubuzima bwacu bushingira ku kuba tureba kure ndetse cyane cyane tubanze tugiraho duhagarara kuko ni Imana kubagiye bambwira wenda ibyerekeye Imana buriya Imana nta kintu na kimwe ishobora kugukorera udafite sample nta kintu na kimwe Imana ishobora kugukorera udafite sample kugira sample nago ngubwiye ngo nta ngo Imana ntago izaguha iki ngiki wenda udafite igice cyacyo oya kugira sample mvuga ni Imana ubwayo kugira ngo igufashe ugomba icyambere kuba uyizera ariko si ukwizera gusa ngo ugende uryame hariya ngo nizeye Imana ukicara hariya ukagira icyo ukora kugira ngo Imana igihe umugisha ukigire aho kikugeza no kuvuga ngo aba yabo witwaza Bibiliya yabo witwaza ubuzima busanzwe nta kwisobanura bafite kubera ko ibyo bintu byose nugufasha yaba Imana igufasha mu nzira watangiye ntago ishobora kugufasha kuryama iteka Imana igufasha wagiye mu kazi wenda wabonye igihumbi ije kugufasha kubona bibiri no kuvuga ngo ubushake bwacu nibitekerezo byacu n'indangagaciro zacu Imana izubakiramo ikintu gikomeye none kubyerekeye ubuzima busanzwe ntago ushobora kuba uri aho ngaho ushobora kuba ufite ibitekerezo ufite n'ubushake bwo gukora noneho amafaranga kaza asanga ibyo bifite biketa bikorohereza kwihuta ariko amafaranga ashobora kuza nta bitekerezo ufite nta n'indangagaciro ufite bikagufasha kuba ntacyo ugeraho ugasubira inyuma yaho waruri rero tubanze twisuzume tugiraho duhagarara tugire n'icyo dushaka mu buzima tugire n'intumbero kugira ngo tuzabeho neza no mu rukundo rwacu ndetse no mu buzima bwacu bw'umunsi ku munsi rero ikiganiro cya Love and Life ndabashimiye ko mwabanye nanjye kandi nshimira abaduhaye ibitekerezo batandukanye ndetse nshimira n'abari badukurikiye yaba muri Canada yaba muri Zambia twabumvishe ko ari abantu badukurikira yaba ari mu Rwanda mu ntara zose z'igihugu turabashimiye ndabashimiye mbikuye ku mutima kubera ko ni mwebwe tuba dukorera nk'uko umuntu duhamagaye yabivuze ni ibyo mfite byo kubaha bitatikiri ibyanjye byabaye ibyanyu rero ndabashimiye ko mwabanye nanjye mbabwira ko mushobora no kumbona nyuma y'ikiganiro hari uwavuze group WhatsApp twayikora rwose nta kibazo rero iyi nimero ngiye kubaha ni nimero ya WhatsApp ya WhatsApp yanjye dushobora kwifashisha kugira ngo duhuze abo bantu bose cyangwa se duhuze ibitekerezo waba aho uri hose ushaka kunyandikira ari cyumbaza ari cyo utekereza wabimbwira kuri iyo nimero 073 0000 086 073 5 86 iyo ni nimero ya WhatsApp ushobora kunyandikiraho hanyuma nimbona hari abantu benshi mwifuza kujya kuri group nzahita nyikora rwose tugende dushyiramo n'abandi hanyuma social media zanjye kuri Instagram ni didimuke akarongo ko hasi d4d umaze kubimenyera ndetse kuri Facebook ni didimuke kuri TikTok didimuke kuri X cyangwa Twitter ni didimuke aho hose wanyuraho ukanyandikira cyangwa se ukambwira igitekerezo inbox hanyuma tukabiganiraho hanyuma imbuga nkoranyambaga za Isibo kuri
Facebook mwatubona kuri Isibo Isibo TV kuri Facebook, hanyuma kuri X ni Isibo TV Official, hanyuma kuri Instagram Isibo TV Radio, hanyuma kuri YouTube Isibo TV and Radio Official. Aho ngaho ushobora kubona ibiganiro byose byatambutse twakoze ukabyumva, hanyuma ukagira ibitekerezo bishya uduha. Hanyuma ushaka kwamamaza muri kiganiro waduhamagara kuri 0785 55 75 71. Reka rero nifurize kurwara ubukira Coach Grant, nizere ko kwa mbere twa turi kumwe. Hanyuma nshimira ekipe tekinike twabanye, harimo Chopa. Chopa ni umuntu wa mbere ku isi nabonye uzi gufotora ndetse no kuzamura ibintu by'ibajwi, rwose mwamwumva bimeze neza. Hanyuma nshimira cyane Bishop, nawe twabanye kubera ko buriya bintu bya tekinike rwose ubona rwose acaracara kugira ngo ibintu bigende neza. Nshimira abantu mwese abakunzi ba Isibo, ibiganiro byose bya Isibo TV na Radio. Hanyuma reka tuzagaruke kuwa mbere tubafitiye n'ibindi byinshi. Ikiganiro ni Love Life kiza buri wa mbere saa 4 kugeza saa 5 ndetse na buri wa gatandatu saa 2:30 kugeza saa 4. Reka tubonane ubutaha. Ciao ciao.